reka nibaze ese ko reka hano ataye mushiba oyikora aha muri uno butaka ntibuse icondo ko urabona wokora uzi ko buno butaka budasengeye no uzi ko kino gitaka hari umushiba wari wabona kuvuga muri Kenya za Nyabaranda wewe ureba kino gitaka wewe wenyine ubwawe wenyine urabona gihushije kurabona gihushije wewe mbamu ya mu gihuje naje ukunda mbonye kimeze gute gusa kuvanga zari ndabona umushiba ndabona ubusagara ti wo bibona igitaka tigihujije mbamu twabiga bahatu hahujije ese bako nyine birashoboka ko umuntu waruguriye yopfa nubu gutuvuga ngo inzara zarateye wowe urebye nka we kurabona hahujije ndore nka umushiba gakeruga uburahaga woko amufogora iki gitaka kurabona gihujije tigihujije igitaka gwacu ntigihujije no tuvuze n'abantu tubahujije cyangwa oya ye ni igitaka nawe ruguru biragoye ko umuntu yokwicwa n'inzara hano wohabona sagatege ivuye he nta busaga nta mbuhu hantu hataba mucindango no kugahira hose gusa habaye kimwe ni ikintu kiri aho ngaho kiza Kenya naje kuhabona hazahamera nk'umuntu nko mu nda y'umuntu watumbye kunezerwa twanezerewe rimwe kuva Yesu Kristo aje kuducungura ngo mwanezerewe twaranezerewe kugeza n'ubu turi muri prolongation y'umunezero yewe rusa uri twigwaneho apana twigwaneho gusa ku maboko cyangwa ku mutwe cyangwa ku mugongo cyangwa ku nda umubiri wose twigwaneho none zamuka kutarazamuka okay icyo kibazo umbajije ukimbariza umugabo wawe icyo gusubiza nico naje uzise ko atagi njewe ko ndakubwira gendo inzu ko hari gendo nuta ushiko mubaza kurumva igisubiza guha nico ngico nta mugabo wakagara wonkubita yo bari hano muri Kenya bari ndakubaza yo bari aha muri Kenya mubaheze nimero yawe bashake baze ko nta numwe wonkubita kubera iki sindi umunya ariko umuntu watwigwaneho hari igihe yoza kunkubita nkamubwira ati two kwicana reka nguhunge kubera yuko dufite urugamba tutararangiza ariko wakagara no mukunguta amara gasimba rusa reka kubaza rusa ariko uzi imbaraga y'amaso afite amaso ni utonkubita nyine nyabune reka kubwira abagabo batonkubita butugara amaso tiyonkubita muniga ntama ntiyonkubita muniga ngungwa ntiyonkubita aho kandi we nagize ngo ndamukubita noca mu maguru amaze kayafata kakingungu kamujunguruza akagwa kiri agahura n'igorofa rusa ezo wavuga ngo bimenye kuri hari ta muntu numwe no komeza nande wundi aho ninde wundi bari abagabo bose kabuye yarakubiswe yarakubiswe kabuye yose shika nganga twadukora ikiganiro muzane nkwereke wamukubita no muhamagara no muzingazinga kamubika hano kabuye no mubika ukwezi kugashira kandi nzaryama n'abantu bakagara ngo mutazakubita rusaku rwose turacamukene nukubaho nibiki imfuvyi n'abafakazi batwigwaneho bose uko bangana uko mbubakira amazu tibo twarari abaga kwagisegeta yari yase yoja kubagira yoja kubahumanya boba mu mazu yabo yubatse buri mupfakazi wese ni imfuvyi buri umuntu no bubakira amazu namara kububakira amazu kabubakira umudugudu wabo imfuvyi n'abapfakazi batwigwane umudugudu wabo ahantu bazoza baba nta muntu numwe bakoroga takice noneho ivyo boza barya ni abazarendo baba babihinze n'utugara mwaretse tugatora rusaka kwa perezida ko mbana n'utugara noneho abo bana akaba bari bo baje kubakontorora bafite zabakora babakubita mu mugongo kugira ngo bareke kwicara batabakora rusa none aba bantu ko ari abacu nubwo twatuvuga ngo twobanigagura baramutse baje ko bakira bokora imyaka 15 ese ninde wigeze gukorera umugeni yashaka umugeni muri Bibiliya bamusome bazamwumva ninde muntu wagiye gukorera ese ashaka umuhere beka bamuhende amuhereze
turi konti kibamo tuvuge ngo yaza akorera Nyarukumbuzi guto muraho neza yambu nshuti za Rukunda TV show meze neza twebwe turaho tumeze neza ko murambona ndishimye wafunguye ino video bwa mbere mbonye amazina n'umutoni wa Gentille nkaba ndi umukobwa w'abagunga nkaba umwishwa w'abasita nkaba ndi umukazana w'abongera nkaba mfite abana babiri n'umutware ibirenze kuri ibyo songuje duhana umugisha ndabashimye ngo mudahema kudukurikirana 5 kuri 5 kuri Rukunda TV show muri abantu beza maze kugira ikanisa ririmo abakristo benshi iyi paruwase kabisa ifite amavuta nuko rero ndabashimiye mwese wewe wakanze subscribe like share ndetse na comment yesu mwijagwane aduhana umugisha nuko pastor aratezwe gari komeza mwihangana pastor wanyu umugabo umwe yaratubwiye ngo Bwana sifiwe haleluya onanjega ngo mubona hangaha ngo kubera ngo iby'Imana yadukoreye uzotanga kabiri ngo agashambagara k'imishugi agasamba k'imishugi ngo uzotanga agashambagara k'imishugi ibayigire gutese imishugi yigire gute ndabizi nuko kera umutumirwa wacu gakera ko murabona uyu munsi n'umunsi udasanzwe turi kumwe n'icyamamare OG uyu munsi turi kumwe n'umuntu nifujije kenshi mugani we yandirimba ivuga ngo twabakumbuye kenshi none ngaba barashi nukuvuga ngo uyu munsi leo ni njo leo nuko ndi kumwe n'umutumirwa mwiza OG rero reka nze kumusaba bashi kwibwira abakunzi ba Rukunda TV show kugira ngo dukomeze tunezegwe urakaza neza bwana muyobozi yego tumeze neza natwe ntako tubaye natwe twishimiye hano mwishimiye kuza kuzani wacu kuba mwatugira icyizere mukadutumira ni iby'agaciro cyane haleluya uzareba abavuga butumwa bamwe azaheruka bamusengeye kugira ngo azabone uzamutumira n'ukuri kaba ikibazo nuko ariko twebwe tukaba twagiriwe amahirwe tukaba twatumiwe biratunejeje cyane kandi n'ukuri n'iby'agaciro uko ni ukuvuga ngo dufite abantu badukunda wowe benshi kubera ko injura kandi iyo ugize abagukunda tuzubura n'abakwanga bwagira akamenyetso ko gukunda turebe sora kazi akamenyetso ko gukunda saka ngaka nuko noneho rero bikaba bitunejeje n'ukuri kuba turi kumwe namwe ijambo rya mbere ndavuga ibintu bitatu binejeje ikintu cya mbere uri twigwaneho uri umuntu ukunda twigwaneho ikindi cya kabiri uri umwana w'imuhira cyane ikindi cya gatatu uri umunyamurenge ndi umunyamurenge aho urakoze cyane ngayibwire bano bantu badukurikiye jewe nitwa muvandimwe Christian Rusaku nkorera ku idubu Rusaku iwacu ni mu Minembwe ndi umunyamurenge iwacu ni mu Madegu muri centre ndi umuturika uri umuturika neza Matere Day original nahe byimera ibyo ni accessoire oya bivuga ndi umunyabyinshi niyo mpamvu uri mwiza abanyabyinshi gabo ni biremwe ngo abandi turi bibumbana kuba mwiza no kuba mubi buriya housing ntikakukange uzakangwe n'umutimatima w'indani buriya igikongoro ntaco kimaze igifite akamaro ni umutimatima kandi ikaramu idafite ubwino iyo si ikaramu ni igikongoro maye wanje ese rusa Matere Day iracabaho Matere Day k'ikanisa irahari ariko FC Matere Day ntayihari ubu nyine abantu bose babayega twirwaneho ese ninde wema kuguhamagara ndaje ni my sweetheart noneho rero Matere Day k'ikipe ntayihari kubera ikibazo cy'umutekano nawo muzi n'izira ntambara abantu iyo bari mu ntambara tibobona umwanya wo gukina kabumbu tibibaho kandi Matere Day yari irenze ariko ari yari ruta New Star iwacu yari irenze Matere Day New Star yakazimera nk'amawuwa yakaga kumanywa haba nimugoroba yakaga mu gitondo haba kumanywa oya New Star yari izi gukina rusa New Star yajejo New Star se reka nkubwire jewe nare amatimu uwo mbwira ngo amashampiyona nangahe New Star yagiyemo naho twebwe kuva Minembwe ibayeho Matere Day yari ibaho Matere Day igazitwara igikombe si byo gusa ayaye nukuri
Mother Day ngombwira New Star igira bingahe yewe New Star ibikombe byinshi ariko hari igihe twageze muri finale baraturoga rusa baraturoga tugiye kugitwara ibikombe bagira nibiri abazamweramwe amati wabo ariko na Mother Day ariko twebwe dufite amakupe menshi twajanye kupe yazanywe na Zeratimana Mother Day yitwara twajanye ndaguharurira ya Jiafi twajanye amakupe yose abaho mwega Mother Day tuje mu bindi naho iby'ama equipe yiwacu tuje ibiriho ubu nyine update ihari sawa rusa uri mu ntuki jewe nakubwiye ngo ni muvandimwe Christian Rusaku ibikurikiyeho ngira amaraso n'amazi mu mubiri n'inyama ibintu byose ndabifite urabifite wujuje neza karaktere zose karaktere y'umuntu nimba waruvuze ngo ndi umuntu ki ndi umuntu uvuga ndi umuntu ukunda abantu ndi umuntu w'abantu ibyo bikuranga nibyo bindanga urakoze cyane singira umushiha ugira n'umutima mubi singira agatima kabi singira ishari tugira ishari kandi rusaba zavangwa ishari ni muri wiki wa satani hago bakumwe kazabona muri w'uburuzi aho umuruzi umwana wa shitani umurozi uriya yo kwirega agakira ariko umunyeshari na satani barajana habe nubwo bo bamesa apana kubabatiza kubamesa tibokizwa ngaho iryo zina Rusaku ryaje ryari iryo zina rya Rusaku ryaje kuva data na mama kuva data abayeho na sokuru niba bari kwise ni igisekuru cacu Rusaku nzange ngo nakawe kakomeye ndi umunyabyinshi w'umusaku ibaze ndakaroga urakaroga imbuga kandi none umuntu aroza imbuga ntaco bizotwara nko kuroga umuntu tukakaza tuzitega tukazimanika aho gusa watangiye uno murimo ryari wa YouTube murimo wanje wa YouTube nawe utangiye ngeze hano mu bihumbi oya banzure kutaragera hano rusa tukuzi kuva nijyari narivuzaga kuri YouTube ariko uvuze ngo umurimo wo gukina banzuvuge gihe watangiye za YouTube tuboneka kugenda rero za YouTube nabitangiye nageze hano muri Kenya turi kumwe n'umuntu witwa ngo ni BMC ariko gukina comedy gapangu gukina comedy nabitangiye kera kiri umwana mutoya ufite nk'imyaka muri primaire nka 6e primaire wiyumva gute ko ufite iyo mpano n'abantu bakaza bambwira ko nyifite ariko jewe ndakaza iyo nicarana n'abantu kabasetsa bakaza bambwira ngo mu comedian mwiza ako gatwa tutabimenyaga mu bwoko bwacu jewe mu bwoko bwacu ku bintu bijanye n'ubukomedi ntabwo byari bihari ico gihe ariko ngo haze radio Tungane FM Minembwe ntangiraga kuza nkina aho niho nshaka nkurindi ntangira kuza nkina ibintu bijanye ntabwo ari film yari nkinamico tugenda tukarekodinga kuri recorder nyine byavaga twarangiza ni recorder twagiraga twarekodinga nkuko twaturikodinga kuri telefone twarangiza tukabijana kuri radio bamara bakabishiramo ta editing ntaki namajwi nikakuriye mu Rwanda bazakina irantuze za ninde na zaki aho ndibuka mwakinanaga n'umuhungu w'iwacu ngo ni Cubahiro Cubahiro ni wari president wacu Cubahiro nande wundi haje na Nyakinshasa apana Nyakinshasa ninde wawundi ngo ni Nyakinshasa ngo ni Nyamirimbo zangana niwe Nyakinshasa nakazina namwise ako kanyamirimbo nakamwise twadukinira hano muri Kenya ariko hari uwitwa Nyamirimbo na Nyamasaro yewe umukobwa w'abanyabyinshi Nyamasaro ariko na Petero abo ngabo Petero Cubahiro yakazake nari uwundi gusa ariko abantu bari ba acteur principal yari umugabo yari mukuru wanje witwa ngo ni Petero ariko ni Rudabagiza hariho n'undi mugabo wari witwa ngo ni Mbari Lazaro gutyo yaraba wo mu Muzinda nibagiwe izina giwe dukoresha none se rusa muja gutekeza ko mwokina ico kintu
byagenze gute amatelefone yari yarabonetse ku buryo mwicara twari tugira rikoda we kuvuga ngo mubonane muhure mutangire kwige kuri uwo mushinga si yari mu madeye gusa twese kakahura muri santre mwashika muravuga ati mufite impano ninde watangiye kuboneka afite impano ngo mbeko bifasha abandi ninde wazanye ico gitekerezo yari organisation igitekerezo sinibuka umuntu wakizanye ariko mu by'ukuri inzi yuko sinibuka kuko bigize igihe ayiwe we kiye kinini ça fait longtemps bacyuka igifaransa abafaransa bene akangaka gake ndaramutse abakunzi barakundana n'igifaransa bunye turi sazinga turi ni bonsoir turi ese sa combien 17h15 minutes ngaho gira baramutse mu Faransa ndabaramukije mu izina ryawe vuga igifaransa gusa nkivugane nawe vuga ari ubwira abakunzi barakunda tubisho ndabaramukije vuga ngo sorry bonjour mes frères mes sœurs okay dukomeze sa nikaho utize wize mu gito wize ni mugoro singara naniwe igifaransa kigira umwanya wacu okay niturangiza kino kiganiro nguhaye indi minota 15 yo gukora mu gifaransa gusa ikibazo gano batombe jewe nguhaye indi iminota 15 cyangwa 20 kubera ko mfite akazi kenshi twamba tuvuga gusa twamba dutangira mu gifaransa turinde turangiza ibyo tuzoza dutegwa tutamenye neza titwakivukiyemo uduseka duseke titwakivukiyemo muvandi reka mane ngushimire genjo niryo riri woci turabashimiye ko mwatubanjije kuri imihanda turashimiye ko mwate mu ino nzira nako tukisangamo ikibazo abatuje nyuma baje bameze nk'imiriro kandi baratubwiye dukandagira akariro gake n'agafure gake tureke kwama dusa naho turyamye twarangije ariko kandi tureke gusa n'abasazi aho ngaho ari cyo ngiye kukubaza rusa nyine nkigiye mwatangire mubonye n'izicano ziri ubu nyine ko murazibona gute bimeze biti timwe mu gucanganyikirwa mwebwe ko mwatangiye mufite umuco hari ababakora mu buryo bwiza titwo kwama tubavuga bose ngo sibeza ariko hari andi macano azavuga ibintu ndagira ngo nabungere batovuga bari mu kirara ari bo bonyine ari abagabo rusa naye macano hano muri Kenya wemera vuga nkatatu vuga ngo iyi ni ari ahangaha muri Kenya cano ya mbere nemeraga ni yanje ya rusa ku comedy iya kabiri yari Kanyamukwengo comedy iya gatatu yari BMC none zose ko zitagihaba izi ngizi z'ubu nyine iya kane yari AI izindi nuko nayi z'ubu nyine ndazikunda okay ndazemera zirahari ziriho ubu nyine ninde wakora ibintu neza basi umuntu wakora ibiganiro neza ni mwese ni twese ariko se rusa ariko babandi nabo bari mu gukora ibiganiro bagasa nabasaze simbavuga ni nk'abatatu nabo sukum tutaja kwiteza abantu nuko rusa iyo mubona nyine mwaradutangire kandi nimwe twigiyeho mu by'ukuri bazavuga ngo twisunge imfura zidusiga ifuro ko turaza tugendera mu ikibazo timwatwisunze twagize mwavuye aho mwavuye kandi so tugera ikirenge mu cyanyu okay mwageze ikirenge noneho musa nkaho mwirukanse cyane hari ukuntu wogera ikirenge noneho kihuta kurusha nyiri uwo wawugerera mu ikirenge nicyo kibazo none muri mu kutugaca muri mu kudushima bo hari ibyo tugana n'ibyo dushima ibintu byose tibizabigenda neza ariko kandi byose tibizogenda nabi none se iyo wumva nk'umuntu w'umunyamurenge aratukanye nkawe ibyo bintu mu muco wacu muzamuzumva gute nkamwe nyine abawoje mwadutangiriye noneho gutukana umuntu akamatuka umuntu akamuhanyira akamuha se gutukana biterwa na education wakuranye mu rugo mwanyu ku ikanisa aho ikanisa ryakureze noneho gakubitiragamwo noneho n'iyi mihanda mwaciyegamo noneho uko mwagiye muyicamwo naho mwavuye n'ibiki noneho utatinya hari ibintu bimwe umuntu atotinya kuvuga ariko akamera n'ibindi wovuga ariko hakaba abantu bavuga ngo watukanye ariko kandi utatukanye ari mu buryo bw'amatifasese bwo kwishyushya mu kwishyushya
ujye go kwishyushya kwishyushya none se mwebwe ntimwageraga kwishyushya oya ko mwebwe mwagenderaga ku murongo kuri live urabona cyangwa twarapototse twaradurutse mu mitwe okay si mwese si twese hari aho ushima akaba nabunenga hari abadushima nabo tunenga hari abantu bazavuga ibintu biremerewa ikintu akakivuga ukibaza ati se iki kintu mu by'ukuri covugwa mu bantu ukazamu wipfuka amaso wawe ureba kibaza hari amacana amwe hari nk'ibiganiro bimwe ushaka kubwira hari amacana amwe ndashobora gufungura ndi kumwe n'abana n'umugore n'abandi bantu ariko wanyende umbisoni waje kwifungura ukamukiga umuryango ugashiraho amakare warangiza ugategera bavuga muheze views ariko kandi ibintu avuze ni nonsense ni nonsense cyangwa nonsense ndagira ngo nonsense cyangwa nonsense wa nonsense ndavuga ngo nonsense kandi k'igifaransa ngo nonsense kandi k'icyongereza ay wega warize narasomye warasomye kandi no hari ukuba waranasomye none ukaba waranakuriye no mu ikanisa ry'abaturika katolike yonyine igira discipline hari ibintu wowe tuvuga ndango kubera katolike yonyine umwana wakuriye muri katolika afite amasomo abiri abanza kubera discipline rusa gira ibintu bitatu uzi kubaturika bitandukanye n'ibyacu z'abaporo ibintu bitatu ikintu cya mbere abaporo bazakunda ngo buri kintu cyose akijemo Poro akunda zashushe azakunda ngo nguwo aje mu bahudumu nguwo agiye mu bapasiteri nguwo yagiye muri kinamama nguwo yagiye akakenera ngo aje mu tuntu twose ibyo pasiteri yari gukora ugasanga nawe karagira ngo abijemo pasiteri akava mu pasiteri akakenera ngo aje gutegeka abakorari yava mu ukamusanga nawe ko barivangitiranye ariko katolike icyo umuntu ashinzwe nicyo ashinzwe nimba ushinzwe kuvuga ngo urarengeza ajya sadaka urayijana urayitereka ahantu ni wowe ubishinzwe nta wundi wera nimba adahari biraguma aho ngaho amakanisa ahave noneho bavuge ngo mu ngozi yicare arebe undi muntu avuga ati genda uje kubara ariya amaturo nta wundi wabara amaturo nta wundi wera wirabura hari umuntu ubishinzwe icyo ni ikintu cya mbere ukundira abaturika icyo ni kimwe ikindi cya kabiri barakundana abaturika barakundana cyane ni ukuvuga ngo nari nzi abaturika bari baba mu gatanga ariko ntazi abanyabyinshi baba hariya ku none abaturika muri nk'abakomite nabo nibo bantu baza begirana cyane aho ikindi cya gatatu abaturika baza bakunda kurushirizaho abandi ni gahunda na discipline nayivuze ni kwa kundi gabijanyiranye gahunda nimba twavuze ngo duhure saa 4 ni saa 4 zitarenze mu minota 15 cyangwa nuko mwege mugiye mukorana n'abantu nza numvaga ngo baturika nk'uko igitabo basonye ngo Burundi ngo cyo basoma ruguru ngo cyo basoma muri Kenya umuntu nimba yasomye muri Matayo isi yose ni Matayo nimba basomye Luka abantu bose ni Luka nimba bavuze ngo basome reka ngubaze none ngo kuruguru atari rezo hari calendrier ni calendrier ipanze mwambwira calendrier nika kwa kundi bavuga ngo Kenya yose ngo uyu munsi ngo hari ikonje bose bakamaja mu ikonje nuko ndamariza mumenya basomye uko jewe inzi nibyo bazosoma niyinga iyi ngari tarashika uzizobazigisha niyinga uzagenda kiyo gahunda numvirenze twege bage bazayigize oya ntibzoshoboka mwebwe tugera kavuye abaporo mwebwe muri umuntu wese wera wirabura azakenera ngo akora ibyo yumva nimba dukosanye nawe ubunyine kamagenda ngafungura akara ga supermarket kabwira nyiriga ukuremo tuno turange twintuze twibirato ejo zakubiteramo ingoma ese nyine wanamunganira usa aba turi kumwe ko mutazamucikamo uracikamo turi sude muri sude turi sude murambatanye niko kuvuga ngo banciye nk'umutwe nibanca nk'umutwe ikindo gihimba kindi gisigaye ntigikora kaco gikoma ni ukuvuga ngo katolike tiyocikamo kugeza Yesu wo mu ijoro agarutse timuzocikamo igihe mwebwe yabaye gukosana timuzamukosana ngokosana oya vuga ari nk'aho tukagusa kafradom hari umunsi wari wakosana n'ukuboko kwawe kumva wo gukuraho aho nuko natwe ariko rusanje yewe namwe ikintu tubarushaga nange muramuvuga kunywa kidogo gusirewe
urabona Yesu igihe ngo batashe ubwabo uko nuko tutaza tumenya umukwe titumenye n'umugeni nibwo ikana n'igagari tituzi umuntu bari batahiye ubukwe ariko tuzi ko Yesu ngo yahinduye amazi kuba divayi kandi divayi ni inzoga Rusa neza ngo bagabo barasinze n'abagore bari hariya barasinda ngo bakaza bataha Rusa ndangwiga n'umupadiri azanywa inzoga arico bitwaye nukuri n'agafege ikibazo gihaba kurumva ni ugukabya mweke kari akajambo kunywa kidogo usirewe nta kibazo gihari ahira nywa ni bamwe ariko ugire control ese iyo control ni iyihe ni umutwe Imana yaguhaye umutwe ufite ubwenge ufite ubwenge bwawe bugukontorora ni gute kandi ukagira n'ubukristo bugukontorora wari wabona abaturika ni bakeyi ubona yasinze akazagenda abangata hasi ariko abaporo abenshi bakaza barara mu rugo basinze bananiwe gutaha iwabo hari umuntu umwe wigeze gusinda afite ubukwe hari umugabo umuhungu umwe w'umusepake noja kuvuga mu karere kamwe boja kumumenya iwacu bo kwa mamumenya asinda na gatanu buca akora ubukwe nkagere mu rugo yambaye kubita hasi arahwereye ayi wowe ari umukwe ngo iyo ngo wanyweye akayoga ngo tuzugira isoni none wararengesha iyo kurimo agasoni yambamwa twinshi noneho ngo yikubite hasi ngo tuhagere batangiraga abapasiteri Yesu Kristo mwami Mana yacu turakwereka uyu mwana amapepo mufasha ubwendo yamukuremwo titi sarariganda levenda ya kolabanda ya kotikitikitikitiki siki amanda ya labanda nuko barasengera umuntu kubitazaruka ngo tumare gushika turababwira ati yeme twebwe gatwumvaga umwuka kubisa aka nakanyanga yangoye nukuri kose aka nakanyanga yangoye ngo tumare turababwira ati munduheze twebwe turamurarana turamusengera kandi arakira arakanyanga yamwoye twari tuzi icyo tumuheza agakira twari dufite umuti turagiye twinjiye mu nzu tumuhaye turamubwira turya inyama nyinshi kandi iyo wariye umuntu wasinze akarya agahaga ntaza asinda urya inyama nyinshi ushaka arazivotagura nushaka kuziruke nta kibazo numara gufata agatege uraba urakize nuko ejo uzakora ubukwe neza nakora kose Rusa ngo buce mu gitondo turamusengeraga ngaba ngusenge se baturika mukaza musenga gute tubanza ikimenyetso ku izina rya data n'Imana au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen katika jina la Baba tugeze gaho ngaho turamusengeye ngo habega n'iposho akoze ubukwe bien abapasiteri bakaza bakatubaza mwamugize gute twamusengeye mu izina rya Yesu na Mariya ese Rusa abaturika bavuga ko kuzuzwa bakamuzuzwa no kuriya gutitira se no kunyabaka kuriya twondakaza umuntu mutuka wanezerewe Rusa birataco bimaze kunezerwa kunezerwa twanezerewe rimwe kuva Yesu Kristo aje kuducungura ngo mwanezerewe twaranezerewe kugeza n'ubu turi muri prolongation y'umunezero yewe Rusa uri twigwaneho apana twigwaneho gusa ku maboko cyangwa ku mutwe cyangwa ku mugongo cyangwa ku umubiri wose twigwaneho none zamuka kutarazamuka okay icyo kibazo umbajije ukimbariza umugabo wawe icyo gusubiza nico naje uzise ko atagiye njewe ko ndakubwira gendo inzi ko hari gendo nuta ushiko mubaza kurumva igisubiza guha nico ngicyo sawa Rusa ejo bundi twagize ucyo tubona ka video mana yaje yavuga ngo iki utu video ubona ko zigaragara ngo bari abagabo bandi ngo batemera ibi bintu ngo ntawo gukubita nukuri Rusa kuri akundi wariyemeye ngasubira ngiye kubisubiramo hano kuri Rukunda TV show kandi sinobura imbaraga kuri Rukunda tiwobura imbaraga kuri Rukunda Rusa jewe hano kuri Rukunda kintu wavuze gisubiremo neza nako ndakubwira ngo ndi kuri Rukunda general makanika sinoza kuba umunyentegeke nta mugabo w'akagara nkubita
n'umwe yo bari hano muri Kenya bari ndakubaza yo bari aha muri Kenya mubaheze nimero yanjye bashake baze ku ta numwe wonkubita kubera iki sindi umunya ariko umuntu watwirwaneho hari igihe yoza kunkubita nkamubwira ati two kwicana reka nguhunge kubera yuko dufite urugamba tutararangiza ariko wakagara no mukunguta amara gasimba rusa reka kubaza rusa ariko uzi imbaraga y'amaso afite amaso ni utonkubita nyine nyabune reka kubwira abagabo batonkubita butugara amaso tiyonkubita muniga ntama ntiyonkubita muniga ngungwa ntiyonkubita aho kandi we nagize ngo ndamukubita noca mu maguru amaze kayafata kakingungu kamujunguruza akagwa kiri agahura n'igorofa rusa ejo wavuga ngo bimenye kuri hari ta muntu n'umwe komeza nande wundi aho ninde wundi bari abagabo bose kabuye yarakubiswe yarakubiswe kabuye yose shika nganga twadukora ikiganiro muzane nkwereke wamukubita no muhamagara no muzingazinga kamubika hano kabuye no mubika ukwezi kugashira kandi za ndyama n'abantu bakagara ngo mutazakubita rusaku rwose turacamukene nibagerageze rusa uzi ko ndabona ubwoba ufite no mukubita ingumi kabuye apana kabuye si no mukubita kabuye yarakubise vuga bariya bari muri Amerika bariye bagahaga barabaye maso cyangwa kuhogweza nka garasi hano garasi tambaraga mama garasi tambaraga gira rahira garasi no mukubita umutwe w'ubuke kujya umuntu aza kubita kabumbu kamwinjiza mu igoro ariko rusaku gani umukomedi none twakora ibintu za komedi uko ni ukuri gusa nimba ari ukuri uzobibona turi kumwe nabo nimba nohunga cyangwa turamutse tubahurije twamenya ko bahunze nkabazana gutya kubunyi bagashika kubungu tukaba tubona gutya bagatibuka kabuye gutya womenye nimba nohunga cyangwa nimba no Rwanda ariko icozi no Rwanda rusa no bakubita baramutse bakugize umuyobozi baramutse bakugize president wa Kongo ngaho mbwira ibintu no kwita gisegeti kamuhamba mu rurenge aha tubaza bita kwa muringa sindo wari yaritwa ndijya mwibumba ninde mu rurenge no muhamba mu rurenge ahantu tubaza bita Isanfieko niho no muhamba Isanfieko niho wamara segeti niho no muhamba nindo ganda mwikorera n'ukuntangana nindo ganda yikorera igisegeti tutwomuhambira kunka twamara tukazicorera cyangwa ingamiya aho ikindi kintu tukaja kumuhambaye aho ico ni kimwe nokora ica kabiri nokora cyihuse no kubaka iprizo nini cyane iprizo riva mu madegu rikagera mu bibogobogo ipirizo gusa ipirizo akajamwe bandi utugara tiwa mumvira imbabazi n'abazalendo abazalendo tugara niwo kujya muri ipirizo boja muri iyo pirizo gisegeti gawe yamaze kugenda kazambagaburira rimwe ku munsi barangiza bagakora amasaha 28 bagakora iki bagahinga bohingira imfuvyi n'abapfakazi batwigwanira aho none uramutse umaze nireterambere ubona wakora aho iterambere nokora ndamutse mbaye gisegeti kimaze kugenda ese baje kwa data twese gisegeti kwa se wa bose ibo apana harimo data wawe ka data twese uriye cyangwa wo mwijuru oya ise wabo wakagara na bagisegeti ikindi nokora ngazende ibintu byose no bikora by'amajambere niki kiye kintu ubona cihutirwa uramutse umunsi tukabizubuka ngo alolema dutoye rusaku kuba president de la République démocratique du Congo nukuba ngo nibiki imfuvyi n'abafakazi batwigwaneho bose uko bangana uko bambubakira amazu
amazu tubotwara ari abaga kubagisegeta aya yari yase yoja kubagira kubagira yoja kubahumanya kuba mu mazu yabo yubatse buri mupfakazi wese n'imfuzi buri umuntu no bubakira amazu namara kububakira amazu kabubakira umudugudu wabo w'imfuzi n'abapfakazi batwigwane umudugudu wabo ahantu bazoza baba nta muntu n'umwe bakoroga takice noneho ibyo boza barya ni abazarendo baba babihinze n'utugara mwaretse tugatora rusaka kwa perezida n'utugara noneho abo bana akaba bari bo baje kubakontorora bafite zabakora babakubita mu mugongo kugira ngo bareke kwicara batabakora rusa none aba bantu ko ari abacu nubwo tuvuga ngo twobanigagura baramutse baje ko bakira bokora imyaka 15 ese ninde wigeze gukorera umugeni yashaka umugeni muri Bibiliya bamusome bazamwumva ninde muntu wagiye gukorera ngo ese ashaka ngomere beka bamuhende amuhereze matrikonti kibamo tuvuge ngo yazakorera Nyarukumbuzi guto yazakorera Nyarukumbuzi agashaka kumuheza ngo mukuru we wari washinze none nawe ntishaka muto baranga tuzaga ndukora imyaka birahari muri Bibiliya namwibagiwe nimba ari muri Yehona nimba ari muri Timotheo nimba ari mu byahishuwe ariko bagende bareba bazamubona no ku bantu bakunda gusoma Bibiliya ico kintu no gikora imyaka 15 bafunzwe bazabahinga 24 hours bakajya rimwe twarangiza tukabasohora ariko bakaba mu buzima batokwemera kubaka amazu hariya ngo bubaka amazu ahantu bubake ku misozi y'abana batwirwaneho baguye hariya kurumva ariko babacunaguza bavuga ngo nibo babizira ni ukuvuga ngo bo hariya twarabafunguye bakaba mu mazu y'abano bantu bano zino mfubyi n'abapfakazi bubatse amazu bano bamara bagapangamwo bakazabishura renti ariko iyo ntibo kwemererwa kubaka amazu nyuma y'imyaka 15 bamaze kubafungura tumaze kubafungura ibo titwo kwemera ko bubaka kuri bwa butaka bwahumanuwe n'ari amaraso y'abari abantu ibo batari bemera ariko bokodesha akaba muri ayo mazu bakazabishura bari abana babari ziriya ntwari zapfuye none harabura iki ngo dutorere rusa ko perezida harabura iki montore rusa ninde uzogira arorema ngo tugende tukutore turebe ko ayo maendeleo asoba reka tubanze dufate igihugu guco kera twagifashe nari nkubashije ikindi kibazo rusa none bano bantu tugara ko ari abantu bacu ko ari abavandimwe hari inama twakoze none bakazavuga ngo se ngo ninde ngo mushike wa gica Kongoro oya ntimugira ikibazo cy'abashiki babo none uvuka muri abantu 3 4 5 imwe akabikigwara none baramutse baje twakazobona no mu murima wakazuhinga umurima ibigori bimwe bikama bishera neza ibindi bikama ingumba ibindi biratogwa ukamusanga wagikuramo gucyo mwindani ugasanga nizanyimenya ishangwe hamwe karaha kandi karaha akoze gutora ikigori ugasanga imenya ishangwe yari satani ukamurya utugori dutatu gusa ku kigori cyo umutiritiri wuzi umutiritiri zaraga byagenze kamakiresha nkuko nimo menya ishangwe uzorebe urabizi bigara bimwe bijashese biba bifite amayerekezo none se rusa ko ndimo kubaza iki kibazo none se bari abantu ko ari abacu ntako tuzobagira ko ari abavandimwe baramutse baje bagasaba imbabazi ubu ngubu nona aya masaha kuko amatubababarira twamara kubababarira tukabahereza iminsi 15 cyangwa se tukabahereza amezi 12 iyo kugenda bavuga kuri za YouTube zose mumbabarire nari umugabo w'ikigoryi utarugira ubwenge muri ya myaka yose mumbabarire nari umugabo w'ikigoryi utagira ubwenge ukamwe ndavuga nto mucyo twarangiza tugeze ndazunguruka quartier twarangiza tugeze nkiriya iwacu twarangiza tukabafata tukabambika imikufu mu maguru kugira ngo batiruka twamara tukababwira ngo mugende muzunguruka kuva mu madegi wacu mugende mugere mu bibogobogo mutambike bagenda bavuga ngo twari ibigo by'imyaka yose twartuzukuri uko mutubona dufite amapingo twari ibigogi uko mutubona twari ibigogi uko mutubona
ariko kuri none turagarutse gusaba imbabazi kuri none turagarutse gusaba imbabazi gutyo unyibukije akantu professeur uramuzi ndamuzi ari umwana wigeze kunanirwa mate tukataka mate twiganye ngara mamenye ico kibazo ba filime ndumuzi wewe vuga no ngo arangiza gamba ngo ugiye kuvuga ngo uzozamo ushiko kwesha ngende uvuga ngo uzamenya mate niko gakubita kandi akaza kubitana uzamenya mate ngo gushaka no kudashaka nuvuga ngo niko bagenda bamiriza bagenda bavuga ati amasomo yiwacu yari yaratwisha mu abantu ariko uzi gusuvuga ngo uri kuriga amakuru nka 70 yose icyarimwe ngiyo psychologie philosophie mathématique mate nayo naho diamond ama science ukakusanga ngo science anatomy science botanique science zoologie science ngizo batuzaniye na za SM ngizo na za ariko nundi twara abahanga abantu bigiye muri Kongo bari abahanga no uvuga ngo narasaze ngozomenya mate ngo gushaka no kudashaka tegera ukamumenya ama capitale yose ya ntuza ama capitale yose ya Afrika ama kontina ibiki byose twamusanga mu mutwe umuntu yarashe wamuri wayoberwa kugenda wabivuga ngo narasaze ngo ngozamenya mate ngo gushaka no kudashaka none uko bari abantu nabo bokaza bagenda bavuga ati twebwe naho mu bazungu naho hano muri Kenya uzamusanga abana gusa ko barasoma ibintu nk'abingahe kandi niyo bomenye ubwenge twebwe kazadusanga n'ukuri naho kamusanga twebwe twaruruze ibintu byose ngaho baguhaye nka bilete mana ayo nuko rusa ngasuza abagwana shaka uzi mu mazina nkabangahe uvuga ngo umuntu mugwana azundira imbere kano karimba kavuga ngo kwetu ni pazuri kuna mani tele kuna furaha tele ni makao mazuri kwetu ni pazuri iwacu ni heza kweli iwacu niho hantu wakazugenda ukiruga utariye kandi inzara ntikwica ukagenda ukaja mu gisambu ugakura ibijumba ukarya warangiza ugaca ubusagara waja hirya ugaca imbuho ugakura imishibo ngaho wakuye imishibo urariye zasagatekera ukarya warangiza ukazamuka wagera iwanyu bagucumbira igishabero ukaburatumbi ariko rusa reka nibaza ese ko reka hano hataye imishibo ikura aha muri kino butaka icondo ko urabona wokora uzi ko bino butaka budasengeye no uzi ko kino gitaka hari umushibo wari wabona kuvuga muri Kenya za Nyabaranda zose ureba kino gitaka wewe wenyine ubwawe wenyine urabona gihujije kurabona gihujije wewe mbamu ya Mungu gihujije naje ukunda mbonye kibeze gute kuvanga zari ndabona umushiba ndabona ubusagara tiwo bibona igitaka tigihujije mbamu twabiga bahatu hahujije ese bako nyine birashoboka ko umuntu waruguriye yopfa nubu gutuvuga ngo inzara zarateye wowe urebye nka we kurabona hahujije ndore nka umushiba gakeruga uburahaga wo kwa mufogora iki gitaka kurabona gihujije tigihujije igitaka gwacu ntigihujije tuvuze n'abantu tubahujije cyangwa oya ye ni igitaka nawe ruguru biragoye ko umuntu yokwicwa n'inzara hano wohabona sagatege ivuye he nta busaga nta mbuhu hantu hataba mucinda ngo no kugahira hose gusa habaye kimwe ni ikintu kiri aho ngaho kiza Kenya naje kuhabona hazahamera nk'umuntu nko mu nda y'umuntu watumbye munda y'umuntu watumbye kihaza hacu kandi ariko rugurwa niyo batumbaga cyane hano mu mujyi biragoye ko umuntu yotumba ese byakaza bigenda gute kandi gutumba si uguhaga kandi si ugusonza hari umwe ngo yigeze kuvuga rusa noneho ngo aravuga ngo inzara iramujya cyane ngo akaza asenga ahubwo ndumbe
ngo ndumve no gutumba nakubwiye ngo si ugusoza kandi si uguhaga ni ukuba hagati ngo ndumve mana we ngo ndumve wari ari igihe wotumba ukifuza no gusoza rusaje mbona ni ukwereka abantu batumbaga cyane usanga umuntu yicaye atari stable tahagarare tuwa profe kubwiye akazabivuga rero ngo kutari stable ni iki kutari stable nuko susasuza abantu bagwanashaka abagwanashaka ndabaramukije muri abantu babagabo muri abantu bagaciro muri byishimo by'abanyamurenge kandi muri amahoro y'abanyamurenge Imana nizi itanga amahoro ariko kandi namwe mukayunganira ari abagwanashaka nka batatu wabuze mu mazina uzuvuga ngo kabisa ndavuga ba 6 cyangwa 7 cyangwa 8 cyangwa 9 komeza abuvuga bose ndavuge batatu vuga hari umugwanashaka wa mbere no suhuza wa mbere umugabo uba muri Australia witwa ngo ni Jean de Dieu Sio uriya mugabo ndamwemera anje ndamwemera wa aho hakaba undi mugabo witwa ngo ni Michael uba muri Amerika kudesha pokazi ndamwemera hakaba undi mugabo witwa ngo ni Huduma ariko Rivera nawe ndamwemera ndankano nari hano mu Rwanda uzadusure nzamukurikirana ndamwemera hakaba undi mugabo w'umupasiteri witwa ngo ni Musinga abo ndabarabukije mu izina rya Yesu Kristo Imana yo mu ijuru izohorane namwe ntikazave iruhande rwanyu akabara abantu n'abagwanashaka marayika n'ibizima bine n'ibikomangoma bya Kristo bigumiza bibabane namwe mara abantu n'abagabo abandi bantu bose tugere ikirenge mu canyu kuko muri abantu babagabo kandi muri abagaciro urakoze cyane gusa dusoza kire kiganiro cacu nukuri ndagushimiye kuba watwitabye nuko ngasuza izindi nshuti zawe zikuba ku mutima abakuba hano ndagusuhuje ndi inshuti yawe tubanze tureke wewe suhuje my wife akorosa tutarasoza usanga duciremwo ku mayanga kunta abantu mwateretaga ruguru niko temwakaganira oya ingava ngo konjoro tuge kuntu watangiye kumuvugisha rwarugwandiko niko temwagwandika waduburaga ikaratasi wamara ukayishinga gutya imwe y'imyandiko ukayishinga cyangwa duplicata wamara ukandika hano ku mutwe ukahandika amazina yawe hano hepfo gutya ukandika mbele ya yote natoa salamu sana kwako pwe aho wamara kukamubwira amakuru yose kamara kamumubwira ngo urugwandiko numara kurusoma urushanyure atagira ubundi muntu uzarugwa ase mwabaga mwanditse ngo tutameze neza ibanga kandi tugira uwundi muntu uruha akaba ari urusingirizo none zitege cyo kurusingiriza wakiko mubwira mutabandi bantu bamara kandi gani ibanga uzimwe bagufasha ufite kwandiko nawe akagenda kamara usoma kinjira nko muri campus ya musaza we amara gatori torosha agasoma mbere yote nukuri kose bamuhamagara ati ngwino uzane nk'induza akama ntaruha yumva agasoma yamara gusoma akagafata akagashanyura yamara kugashanyura akora amapenzi yari sawa aho nawe yagaruka yajaga kugusubiza akama kwandikira yamara akamara gusingiriza ko mukavuye gucya mwamusohoka nkamu mu masomo gucye gumwamwe akamona gize gucya akamara gufunga gucya kugira ngo abantu batamubantu bamubonye gavyo bari kibazo cyangwe akagutira nk'ikayi ngo ntizikaye gira ngo kopi akayegote naho sugukopa akeneye ngo ashire muri yakayi namara zinga gusingiriza ese rusakwe kimwahishaga urukundo cyane noneho urukundo rwacu kandi wamukunze rwari umwimerere twakazuke ngo abandi bantu babimenye sinkibi byo nyine uri mu gukundana n'umuntu umunsi umwe keruka mutaka kumupostinga bamusanga wamucigatinya kabo dore ne gucya abantu bazaye umugongo se wamuretse akagenda cyangwa kazamufata gutya ibyo bintu ndajanga nta umuntu ufata mu bitugu inza numva ngiye ko gutera ese rusakonza nyumva nka wabaye ruguru ko mama ngo abantu bakaza bacura batabizi ko baba bacura aya ngo bakamama ngo bavuka bagucura tiboja gukoshanya ngo bagere igihe cyo wowe utarabimenya kandi ngo baragukundiye ngo bavuze ngo tugiye gushaka gushingira kwa Fran ngo agire inka no
ibyo ngibyo bashobora kubikora umubyeyi akagenda akabona umugeni yamara akamavuga ngo naragiye kwa matakayuru basanga umugeni mbona yo mushaka mbona ari ushatse uwo mukobwa uzaba ushatse umwana mwiza ese kubera ko abagabo ba ruguru bakazakunda gushimira abahungu babo rusa reka ndakubwira igituma bakazakunda kubashimira noneho zajanaga n'ubushuti bafitanye akaba amubwira ngo uzumpe umugeni umuhungu bataramukunda se bataranabonana ngo uzumpe umugeni yarangiza akamubwira ngo ndagutegetse cyo gushaka oya akagenda kubera nyine discipline ukunda umubyeyi wawe nawe n'ubundi uzoshaka kandi wowe uzoshaka n'ubundi ni umukobwa ntazaba afite amaso ane ni umuntu nawe uri aho ngaho umeze kucyo ukabanza ukajaga kumureba wa mukobwa akabaza ngo hari umuhungu uza kumureba hari umuhungu uzamureba akamusanga yiteguye yagiye yahomye yagiye kuzana ibyatsi byiza yateguye ibintu byose bamubwiye kamuzaga watiriye udukoti agakoti kabandi none se wakazo udafite none se mwagatiri babe yagakuye yewe tuvugaga ku mufano giwe ga ari undi wavuye pfo cyangwa n'umuntu wavuye pfo arakumuzana wavuye ruguru wavuye pfoga mu mushasha arazamuka ngo amare gushika mukamugatira mwese kabamutira impenza nzoje kuri umugeni uziko hari igihe kimwe nigeze kubona iwacu bari bagira costume imwe abantu bose bakaza bashingirana costume izagibuka yari igiye kuba nk'amarundi umuntu wese gukora ubukwe ari umunini ari ubutoya umunini akagenda kongera umunini undora ukuntu byagendaga bakaza bapimira kuri ujya munini uhari agahoje akagendera mu kavuyo nakumenga ukambwira ngo rikanje umugufi n'umuremure bose kandi ukamuvura berewe ese gorsa ngo bakadaje kubombora ngo bakamabajana ifunguzo sizarafunguzo bashanaga nizi kwerekana ko ufite inzu ngo ikakatoka ingara cy'ifunguzo arupfure rumwe ngo bagiye kubomborera akamabesha ngo afite inzu ngo igwite ibyumba 18 inyumba ya iri gutavuga inyumba igwite ngo ibyumba 18 inyumba igwite ibyumba 18 ngo ibyumba 18 anakoi ngo agenda gato kandi ngo nifunguzo mwagendaga batira ukazugenda ugira ngo nukuvuga ngo utari ufite urufunguzo yarakomeye cyane yarakomeye kampisi mukaganda uzi kumanya gasoza ugira ngo uje kwemeza abantu ufite urufunguzo ni ukuvuga ngo iyo afite iki afite ihuzu wenda azasembera ko ufite gakampisi igihe nari ngira kampisi nakaza ndaza abasore aba batatu mukarara na mwese twarangiza tukubaka igitanda imbaraga yo tibuka iyo kwa micikana kireki kigera kiri mu buryo umwana wazaga nko kwinjira nko mu nzu yakaza agera ku gitanda cyo nukubaka n'amahango yari amahango gera nukuvuga ngo twakaza tugira agatebe ko gukandagiraho none kugira ngo ubone gakuja kubera kimwe mwashize hejuru gutya kugira ngo abana ngo badakinira ku gitanda n'imbaraga sa ni kizoshona ngo ive hasi ishone ngo irenge hejuru nuko ruguru atabaga igiheri nshobora nibwo kurira se ruguru yabaga ibiheri nabibone hano muri Kenya nukuri igiheri cya mbere kandi cyo ni cyaka uzu narayemwe bwa mbere cyarandiye igiheri ukimenya gutsarukira ariko oya nonoga barambwiraga ngo ibi ni ibiheri nono nagira guke je nkazaga ni imbaraga ariko imbaraga sagazari ruguru zakaza zisimba kugira ngo uzofate imbaraga kuba ufite ikiba cy'amacandwe ku nto kugira ngo ufate imbaraga wingingaga amacandwe ukayabona ugashira ku ntoki wamara nagiye cyo ndiho gifata igiheri taraho kaza cyakije so cyama kigenda bukebu yeme mureke tuzoze kiganiro ariko kikagira ikibazo kikanuka kagatsi kikanuka kikirisa kikakuja cyamara kikakunukira kakiragitindi ayo igiheri ngo kiragusubiza kandi umuntu ufite igiheri azamera ko ufite ibiheko abashitozo binjira kama agira arere igiheri ni kibi akuze kubusotse ukamusanga kiriyana gutya ko igiheri abazega nabyo bikagiraga discipline nke cyabona abashitsi bara kandi ngo nibo kiza gikurikira ikindi kandi nzatangazwa n'ukuntu bizazamabiza bikakujya
kandi ni mu wawe, ni inzu yawe, uza wishura inzu, tibiza bigufasha kwishura inzu, bikama biturumwo bigacumbika umwe ngumwe, bikaba bicumbika umwe ngumwe, akabifite isheria bikahabyarira, tibiza byishura, kandi nabyo bikagira abuzukuru n'utubwira, tibiza mu nzu yawe kuzamara bikakurya, ukamusanga abana bawe bananutse, kandi bana baje nkana amaraso, si amaraso gusa, biriya binyagwa tuziri mu kunanirwa gutanga amaraso ku gihugu, twamara tukayahereza ibihe. Guys, Rusa, ngaye wari umaze gusuza ubwiraga my wife ijambo gakomeza n'abandi babiri. Nagusuhuje maye. Shuhuje nawe shuhuje n'abandi. Kandi uramukunda. Nuko wangira ko umugore wawe. Ura mugore wawe. Aho kuvuga ngo wanga umugore wawe. Uzimana kupfe. Akuvuga ngo wanga umugore wawe. N'urugingo rwawe. Gira message ugenera abantu bataza uzamufata ingumi yiwe. Akakubita umugore wawe. Akamukubita umugore. Ni we nari ngiye kugereza. Kwa mfano guri nk'umugore wanje kagukubita ingumi, akuvuga ngo ngukubita ingumi, uzokubite kujuru ryawe ryanje, ukuntu uzoba nimba baraje nzamenye ko urundi rugingo rwanje hariya rwababaye gukurikiranye nuko warukubise. Ngaye mugenera ijambo ryiza, ibihe byose mitomaga, kandi mitoma mwateranaga, ibihe byose tuzobana, nuko sera nzagumena. Ese Rusa ningowe mutoma mwateranaga ruguru, uwo mutera umutoma utamwegereye wakaza umuntu ukazubona ari ameze nk'umurabyo ukamuhunga, wamwegeraga he kontore kubushoreke kuko barajana no mu nzu ngo bora gusangira ngo byabaga ari ikibazo. Rusa jewe nashatse ahubwo wari umusirimu, nje nashatse ico gihe cyo gusangira carabaye, nukuvuga ngo yaracumbaga ubugari cyangwa se nimba ari cyo yatetse, nimba ari ibijiko gazana, tugafata umwe agafata ikijiko cy'undi ciwe, ndetse akabigiye kimwe twogira kimwe mugatamikana, umwe akagikoresha undi akagikoresha undi akagikoresha, aho ndakabije ngasuza izindi nshuti zawe zibiri dusoze, kandi basohora kino kiganiro gifite inshuti zanje zibiri. Sohoje Paul Kagame, ni inshuti yawe cyane Rusa, nukuri ndamukunda, mweshimiwa mu bagabo nemera Perezida Paul Kagame inshuti yanje, kandi umunsi yoba nk'umuperezida wa Kongo jewe ndi inshuti ye, ariko iwe si inshuti yanje kuko ntakuzi, ariko uramukunda, ndi inshuti ye. Asante kabisa, ndamwemera. Uramwemera na Perezida Kanyike perezida wacu nawe ni inshuti yanje, ariko iwe si inshuti yanje kuko ntanyemera, ntantanze. Igihugu nigikira perezida uzegera mutushura mu ngurusako aho General Sematama ndi inshuti yiwe, ariko iwe si inshuti yanjye kuko ntazi. Ariko birashoboka ko uvugisha umugwana ashaka uraza kuvugisha abandi bakwana ashaka nuko izindi inshuti zanje ni kabari aba na Safideli, ramutse Safideli ni mukuru wanje giwe Safideli iwe ntacho tata wawe tuzi ko kera bakavuga ngo ni bazakorogana nyine twopfiki no mukuru wanje Safideli ni inshuti yanjye uva kera Safideli na Rusako ni gucya hago mwaradutengushe za filime zanyu mwakinaga nawe tuzogaruka nimugaruka naje muzanyangaje tuze cyage uvira yari yafashwe nari ngiye kugaruka ngo bayivemo ndareka warwe kugaruka jewe siroga nari narashizeho ni ukuvuga ngo AFM 23 twigwaneho aho zizoza zifata zizoza nezerwa mpetse niba hava mbabare mpetse ayowe akora munsi twarababaye ura munsi uzuko nababaye wa munsi bavuye uvira mwije kugira cyasanga naryamye ncuramye sinabimenye bakazanga ati ko wacurara naza nko kuboga. Guys, turabashimye mwe mwakurikiranye kino kiganiro, nukuri ndasura inshuti zanje ziri muri Australia, Canada, America, mwese aho muri migabane zitandukanye. Rusa ndagushimiye aba Trump abariko ba Trump apana Trump naize ngo ni Trump aranzi se ntaza n'ururi ngo asigaye agumva yoreka kubwumva gute azabantu bacu afite abariko ba Trump turasuhuza, abariko ba Macron turasuhuza, ni president wa America. President wa America si Macron, president wa America ni Trump wa France wa gifu president wa France gago
ni Macron. Ni Macron. Na wa Australia. Wa Australia ni James. Canada. Ni James Toyota. Canada. Wa Canada ni Thiago. Ni Thiago. Ni Thiago. Aho. Burundi ni Neva. Iwe simushuhuje. Simushuhuje wowe ukarya igisusa. Guys, reka tuzike kiganiro abane musuhuze se mubwire mwifurize umunsi mwiza se mwifurije umunsi mubi wane na Satani. Murakoze cyane ndarusa ko aragiye aransize nukuri ndabashimiye mwabanye natwe muri no kino kiganiro cyari kidasanzwe guys. Ndabashimiye mwese mwakire, ndashimira cameraman wacu Imana imumugisha. Undi biganiro byacu nakagaruka cyawe.